Nitwa Ingamiye Françoise, nabyaye umwana wa mbere mfite imyaka 14. Nahuye n'umugabo nyine ndi mu muhanda nagiye gushaka icyo kurya, niyo ko narengera barumuna banjye, bamuye n'umugabo barambwira ati tugende nkwereke aho nguhera icyo kurya. Turagenda tugezeyo, nyine barambwiye ngo ni muhituru ama 1000. Maje kumpa 1000 mba ndatashye njyana mu rugo, nshyira mama ndamubwira ati rero nzanye 1000 ati turebe uko dutekera abana tuba tuguze icyo kurya. Ubwo noneho haciyeho iminsi numva mfite isesemi, noneho nkagira ngo ni izindi ndwara ndwaye, nkajya ndwaragurika. Haciyeho igihe mbona ndatwite, noneho ndangije igihe cyo kubyara kigeze, njya kubyara. Narabuze n'icyo kwambika umwana, ngenda mura umuntu umwe agendamo agasarubeti, ndama agasarubeti, mbona ndabona icyo kwambika umwana. Ubwo ngubwo noneho nanone bwa buzima bukomeza kumbana bubi. Tubahaye ikaze bakunzi ba Legacy TV. Uyu munsi ni umunsi ndi kumwe n'umukobwa ufite ibibazo bitoroshye cyane. Ni umukobwa navuga ngo ubuzima bwe buri muri danger. Ni umukobwa nk'uko mubibona afite abana babiri, nyamara yatangiye kubyara afite imyaka 14. Ku myaka 14 ubundi umuntu aba ari minere, aba ari umwana muto akeneye kurerwa, ariko iyo abyaye nawe aba agiye kugira inshingano zo kurera. Kibaswa umwana agiye kurera undi bikakuyobera. Ni ubuzima butoroshye rero, ntabwo umuntu ajya kubyara afite imyaka 14 ari uko ari ibintu byoroshye. Uyu munsi agize abana babiri, nyamara aracyari mu myaka y'ubwana, mu myaka 17. Ni imyaka ubundi ifatwa mu mategeko nk'imyaka minere. Minere ni ubukiri umwana muto cyane ku buryo bukeneye kurerwa, ukeneye kwiga. Iyo ubyaye rero ufata inshingano zo kurera, kwigisha abo ubyaye, nyamara nawe ntabwo warezwe ni wigishijwe. Ni ibintu biba bitoroshye cyane, ni ubuzima butoroshye. Njyewe byankoze ku mutima, numva ni ibintu birenze. Ni ibintu birenze kubona umuntu abyara ku myaka 14 akagira inshingano zo kurera. Utekereza aba bana abyaye bo, sometime iyo naganiriye nawe akubwira ko abo bana atazi na papa we, ugasanga ejo dufite igihugu kizaba kirimo abantu badafite inkomoko, badafite amazina ya base, badafite aho bakomoka. Ni ibintu bihangayikishije cyane kugira ngo hagire igikorwa, kugira ngo bimenyekane, hagira ubufasha abantu bahabwa kugira ngo ubuzima barimo bubatera ibi byose bube bwahinduka, babashe kugira ubuzima nabo buzima. Niyo mpamvu tugiye kuganira nawe, atubwire urugendo rw'ubuzima rwe. Avukana n'abana 7, atubwire byagenze gute, kuki babayeho gutya, kuki yatangiye kubyara ku myaka 14. Ese hakorwa iki kugira ngo abashe nawe kugira ubuzima nk'ubw'abandi bana? Abandi bana bari mu mashuri, bari mu miryango, ariko we ari gustrugglinga no kurera umwana, no kurera abana be 2, kurusha ko abishyurira amashuri, na nyamara nawe ntiyigeze abasha kwiga. Tugiye kuganira rero, atuvire muzingo, atubwire byagenze gute. Nitwa Ingamiye Françoise, tuvukana n'abana 7, dufite umubyeyi umwe. Ubuzima hano bwatangiye mama arwara. Yararwaye, ararwara cyane, ajya mu bitaro amara y'imyaka 3. Nanjye nari njye usigaranye barumuna banjye, icyo gihe nari mfite imyaka 12. Mama ajya mu bitaro ararwara, ndabasigarana, inzu yadusizemo. Birangira badusohoye tujya hanze, dutangira kujya nyine turaraguza aho tubonye. Mama nawe tugira amahirwe tubona arakize, araza aradusanga, nawe asanga nyine dufite ubuzima bubi, ariko akiva mu bitaro. Ubwo rero dutangira kujya tujyana turaraguza nyine. Mama yabona ikiraka cyo kumesa kagikora kugira ngo tubone uko tubaho. Biza kurangira nyine njyewe nanjye nganyabivuga ntireka nanjye njye mfasha mama dushakisha ukuntu tuzabaho. Ubwo ngubwo nkajya ngenda nanjye, nkajya mu mujyi, nkahura nyine n'imbobo nyinshi, nkavuga n'ubundi nta kundi byagenda. Ubwo nza kugira 14, ngeze 14 ndagenda njya ahantu gusaba nyine ibiryo. Mura n'umugabo nyine musaba nk'uko twajyaga tujya mu mujyi tugasaba. Umugabo arambwira ati rero wa mwana ufite amaboko ntabwo ukwiye gusaba. Ndamubwira ati none se kuko nanjye ari ubuzima bubitera. Arangije arambwira ati wowe tugende nkwereka ahantu
nguhera icyo kurya. Turagenda tugeze ahantu nyine ku bihuru, abarambwira ati nyine wowe kugira ngo nguhe icyo kurya ugomba kumpa ituru nkaguha amafaranga. Ndamubwira ati nta kibazo. Nyine mba ndamuhaye, abampaye 1000. Kumpa 1000 nyine ndataha, nsanga mama nyine aho twakundaga kuba turi ahantu mu ishyamba, ahantu bita Ishiro. Mama nyine ndamushyira, icyo 1000 nyine tuba tukiguzemo ibyo kurya. Ubuzima bukomeza gutyo, ntaho tugeraho kuba. Barumuna banjye nabo bakeneye kwiga, ntitwabona uko twiga, ubuzima buraducanga. Ubwo ngubwo nanone ntangira gufata nyine maje kubyara uriya wa mbere, mfata umwanzuro wo kujya ngenda. Ntangira kujya nyine mu bintu, ntangira kujya mu biyobyabwenge. Ubwo nzanye undi wa kabiri, uwo mugabo nawe twahuriye mu kabari, anywesha inzoga, ndanywa nyine kubera ubuzima. Majije kunywa nyine abarambwira ati rero uranampa ituru. Ndabaga ati se urampa amafaranga? Arambwira ati ndayaguha. 2,000 nabwo bamuhaye ituru, bansamye undi wa kabiri. Majije gusama undi wa kabiri nyine nawe naramubyaye. Ubu ngubu nyine ubuzima ni kwa kundi bwagomeje kuba bubi. Ubu ngubu ntaho tugeraho kuba, kugenda turaraguza naho turi kuba nyine bari kutwirukana. Ngubu ni ibibazo. Urambwiye ngo watangiye kurera barumuna bawe ufite imyaka 12. 12 nibwo watangiye kugira inshingano zo kurera barumuna bawe? Kubera nyine mama yari ari mu bitaro. Ubwo se wabarera gute? Nyine hari igihe nyine nabafataga tukajya mu mujyi, tukabona umuntu uduhaye 5 tukajya kugura nyine bya biryo biba byasigaye ku masahani, tukabara ibyo turya. Hanyuma uza kubyara ufite imyaka 11. 11 umuntu aba ari umwana, ndetse n'umuntu babyaranye arakurikiranwa agahanwa. Umuntu mubyaranye se isura ye waba warigeze uyimenya? Uramuzi nta zina rye nzi, nyine twagendaga duhura gutyo ari ukugira ngo nyine tubone icyo kurya. Yego, ubundi nyine tukabona icyo kurya kugira ngo nyine ubuzima turebe ko bwakomeza. Wongera kubyara ufite imyaka 17? Nabyaye mfite nyine ubu ni bwa 17 ndi kuyuzuza. Ubu nibwo wujuje imyaka 17? Nongera kubyara nyine ngeze 16. 16 urongera urabyara? Ndongera ndabyara. Nabwo se w'umwana ntiyigeze ubasha kumumenya? Ntabwo nigeze mbasha kumumenya. Nyine hanyuma se wigeze ubasha kujya mu ishuri byibuze? Nyine ishuri narigezemo, mama atararwara adushakishiriza, akaba yabona n'iyo kaye akaba yayingurira, ariko nyine nawe ubuzima buza kumubana bubi. Nyine kuko yavuye mu bitaro ameze nabi, abantu ntibongera nyine kujya bamuha ibiraka, bavuga ngo atazabapfiraho. Hanyuma se bariya abana bawe ubarera gute? Amata y'abana ava he? Imyambaro y'abana iva he? Imyambaro y'abana ni nk'uko wabona umuntu w'umugiraneza akaguha n'ako kenda ko kwambara. Ubu ngubu nabwo inzara nayo bari yose, banabuze n'icyo mbaha. Ngo nta kintu ukora? Nta kintu mfite nkora, nta kintu cyo gukora mfite, ariko nyine mbonye icyo gukora nakora nkarera abana banjye, nkaba nabasha wenda no gushyira barumuna banjye aheza. Ubu se tubwira abo bana bawe ufite 2, njye ntabwo ndabyumva, barera gute? Bubarya iki? Ni ugutegereza umugiraneza uguciyeho? Nyine nanjye ndahaguruka nyine nkaba nagenda nkajya kureba ko nabona ikiraka cyo kumesa. Iyo nakibonye nyine ndagikora, cyangwa se mama nawe yakibona akagikora, akaba yabasha nyine kuduhahira rimwe na rimwe, nyine nawe ajya akibona. Hariho n'igihe tumara igihe nyine nta kintu turabona, akaba hari umuntu ugize neza wenda akaba yaduha n'izo deza tukagura n'isukari. Nuko ngo hari igihe mubwirirwa mukaburara? Tukabwirirwa tukaburara, kandi n'inzara ari ikibazo.
none se ubu mubahagana he? Hano nabasanze niho muba, muhaba gute? aha ngaha tuhaba nyine kubera ko ari umuntu watugiriye neza araducumbikira, yaraducumbikiye, ariko ubu ngubu nyine nawe bimeze nabi, yabuze ayo kwishyura. ubona bari kutubwira ati nanjye bari kunsohora, namwe nimushaka aho mujya nanjye nshaka aho njya. Ubuzima bukomeza bwabaye bubi nyine, noneho byaducanze bimeze nabi. No kurya ni ikibazo, n'ubu ngubu ntitwariye, twabwiriwe. Yego. Bitoroshye. Ku gitekerezo cyawe kugira ubuzima buhinduke, wumva washaka kugufasha, gufasha iki kugira ngo uve muri ubu buzima? Bashaka kumfasha nyine, wenda yatuhaho kuba, cyangwa se akaba yaduha n'icyo gukora. Mbonye ngewe amafaranga nakora ko yabangana kose njye nakora. N'iki wakora? Ngewe mba numva najya nko mu isoko nkacuruza, nanjye nkajya mbasha nabona amafaranga yo kugurira abana banjye n'ayo mata cyangwa se n'uwo mwambaro. Nkaba nabasha wenda no kuba namushyira no mu ishuri gukuriya we, wenda ageze no kuba yaba yakiga. Ariko ubu ngubu nabuze uko nabigenza. Noneho tuhe rero ibyiyumviro umuntu utangiye inshingano zo kurera barumuna aba afite imyaka 12, aba yiyumva ate? Wiyumva gute icyo gihe? Icyo gihe nyine, icyo gihe nanjye nabareraga ari batoya, nanjye ndi mutoya. Noneho yanagiye nyine, njye natangiye kurera abana, uwo mama yansigiye hano ari uruhinja, umuheka mu mugongo. Akaba hariyo n'igihe arwaye, nkabura amafaranga yo kumuvuza, nkirukanka nkajya kwa muganga, cyokora wenda bakamfasha bakamumvura, bakaba bamuha n'iyo miti bakamuvura. Hariho n'igihe nagiye saa 9 nyine umwana yarembye kwa muganga, ngenda njyenyine, ndavuga nti n'ubundi nta kundi byagenda, reka mufate mujyane kwa muganga ndebe ko hari icyo bamfasha. Njyana baramfasha. Icyo gihe mama yarwariye Kibagabaga, nawe nkabura uko nyine mugeraho, nta byo kurya. Hanyuma se ubu nk'umwana w'umukobwa ufite ibibazo by'inzara, nta cyo kurya ufite, nta kazi ufite, nta ho kuba ufite, ubu nta bwoba uba ufite ko bishobora kukwerekeza mu zindi nzira mbi zo gushakamo amafaranga, kuba wajya nko mu buraya? Nyine nabyo narabigerageje, mama arambuza, arambwira ati ibyo bintu bireka ni bibi. Wari wagerageje kujya mu buraya, mama warakubuza? Yego. Ujya kujyamo se wumvaga utekereza iki? Wumvaga mu mutima wawe amahitamo yari yabuze? Amahitamo yari yabuze nyine, mbona ari ibibazo nyine, n'ubundi tugomeza kugira inzara, tugakomeza kubura aho kuba. Ubwo amahitamo nyine, mpitamo yo kujya nyine njya gushaka nyine abagabo nyine bampa amafaranga. Nabyo mama warabikubwiye? Arambwira ati mwana wanjye ibyo bintu ni bibi, ubundi wazakuramo indwara, byihorere. Ubwo tuzabaho nyine nuko mpitamo kubyihorera nyine, nanjye ndabyihorera. Hanyuma ubu se ni icyo wabwira abandi bana b'abakobwa muri mu kigero kimwe bafite ibibazo nk'ibyawe ariko bakananirwa kwihangana? Ni ubuhe butumwa wabaha? Wari uri kumbwira ukuntu umunsi wa mbere ujya gushaka amafaranga wahuye n'umusore, ukamubwira ati mfungurira cyangwa burira, akakujyana ahantu. Mbwira ishusho y'uriya munsi, byagenze gute? Urya munsi nyine yarambwiye ngo ntabwo yampa amafaranga ye ku busa, ngo nyine ngo turaryamana. None ndamubaza se turaryamana gute? Arambwira ati ugomba kumpa ituru nyine nkaguha amafaranga. Ndamubwira nti nta kibazo, nanjye ndi gushaka amafaranga yo kurya. Ubwo ngubwo nyine nanjye mba ndamuhaye amafaranga, arangije arayampa. Turangije gukora. Hanyuma uwo musore muhita agutera inda? Nibwo nahise ntwara inda, ariko ntabizi. Kandi ntabwo umuzi? Ntabwo muzi. Yes, bakunzi ba Legacy rero, nk'uko muri kubyumva cyangwa uko muri kubibona, uyu mukobwa afite ibibazo byinshi
kandi ni ibintu bihangayikishije mu by'ukuri gufata umwana w'imyaka 14 agaterwa inda n'umuntu atazi. Harimo ibibazo bibiri bikomeye. Ikibazo cya mbere ni umwana ugiye kurera undi mwana, ikibazo cya kabiri ni umwana uzakura adafite iwabo wa se, niko nabivuga. Ntabwo afite aho azajya kwaka umunani, ntabwo afite abazamukurikirana ngo bamufashe mu buzima. Ni ukuvuga ngo ni umwana nawe ugiye gukurira mu buzima bwenda gusa nk'ubwa mama we hatagize igikorwa. Uyu mukobwa rero asaba ubufasha, akeneye gufashwa kugira ubuzima abuvemo. Nimba agize abana babiri ku myaka 16 yabyaye umwana wa kabiri, kuko biroroshye kumushuka, biroroshye kumugusha kuko afite inzara. Uriya musore bahuye amubwira ati ndaguhaye 1000 cyangwa ndaguhaye 2000 turyamane, kubyumva no kubyemera biroroshye. Murumva ko yagiye agerageza kwishora mu buraya, umubyeyi w'agakomakoma, ariko still ubuzima buracyagumya kumurya, agatekereza aho yakura amafaranga ngo abeho, agatekereza inzira mbi. Ariko ahari abantu ntihapfa abandi. Uyu munsi umwana w'umukobwa ibibazo bye ntitwabikemura burundu 100%, ariko twabigabanya. Uyu munsi twabigabanya. Hari abantu bafite umutima wo gufasha, hari abantu baciye muri ubu buzima nabo babwumva neza, hari n'utaraciye muri ubu buzima utumvaga ukuntu umuntu ashobora kubaho atagira aho aba, atagira icyo arya, atagira icyo yambara, adafite icyizere cy'ubuzima. Uyu munsi rero ni umukoro kuri mwebwe muri kutureba, ni umukoro kuri twebwe twese gushaka ukuntu uyu mwana w'umukobwa yahindura paje y'ubuzima, akava muri bwa buzima atekereza ko kugira ngo azabashe kubaho ariko yabasha kwicuruza, agacuruza umubiri we, bwa buzima yumva ko kubaho bimurambiye, bwa buzima yumva ko nta ejo hazaza afite. Ni twebwe dufite kubumukuramo. Ubufasha bwawe n'ubwanjye n'ubwuriya tubuteranyije bushobora kugira icyo bumufasha akava muri ubu buzima. Sister, mu gihe wari urimo ibyo bibazo rero barumuna bawe, ntabwo wigeze utekereza ikintu cyo kwiyanga ngo wumve waniyahura ukava mu buzima? Byari igihe najyaga nyine nibaza nkavuga ati nk'ubu koko Imana yandemeye iki? Ibi ngibi ni byo yandemeye byo kugira ngo njye nirirwa nzengurukana n'abana barumuna banjye. Nyine numva ndiyanze, nkavuga ni nk'ubu ngubu keretse nk'umu wenda mpfuye byibura nibwo ibibazo mfite byagabanuka. Ubwo nyine nkomeza kubaho gutyo, nyine ntekereza ibintu nkavuga ati si uko ubu njye nzashyira mbone ko nanjye nava mu muhanda nk'abandi, abandi bana tungana bariga, njyewe ngenda byaye. Ibyo bintu nabyo mbitekerezaho, navuga ni koko ubu nzakomeza mbeho gutya koko. Nkatekereza nyine kubw'ubwo buzima, nkanabibaza mama akambwira ati nanjye si njyewe. Se byibuze ujya ugira indoto uri mu buzima bwiza, ujya utekereza wageze mu buzima butarimo ibibazo, ubuzima bufite icyo kurya, ufite aho uba, wambara ibyo ushaka, ufite icyo ukora, ufite amafaranga ku mufuka. Ubwo buzima, iyo shusho ujya uyitekereza mu bitekerezo? Ubuzima nyine nanjye nabitekereza, nk'iyo ndebye nyine nk'umuntu wambaye neza cyangwa se nkabona nk'umuntu uhashye agafuka k'umuceri, ndavuga ni ubu nanjye biriya kuko nzabigeramo. Ariko nanone nkongera nkavuga ni Imana irahari, nanjye wenda ibyo nshobora kuzabigeraho, cyangwa se n'umwana wanjye akaba yabingezaho. Uno ngo icyizere utangiye kugishyira mu mwana wawe, nk'uko mama wawe nawe yajyaga avuga ati abana banjye niba bazankurayo, none nawe utangiye gutekereza ko umwana wawe ari uzagukurayo. Nanone nkongera nkavuga ni saza, nanone nkongera nkibaza none sazankurayo gute? Nta mafaranga mfite yose yo kumwishyurira ishuri ngo abe yakiga, ko umuntu abona akazi yarize. Nanone nkongera nkabyibazaho, bikancanga nyine. None se uramutse ubonye nk'umuntu akavuga ati ngiye kugushakira amafaranga ukore, cyangwa se ngiye kukurerera umwana umwe muri bariya bana bawe babiri, wabyemera? Wabyakira gute? Ubonye nk'umuntu nyine avuga nyine ngo acakire amafaranga nkore, nakora nyine nanjye abana banjye nkabona ko babaho nk'abandi, cyangwa se n'abarumuna banjye, kuko nabo baba bampangayikishije. Umubyeyi wanjye nabo bampangayikishije. Ariko se tubwire, muri ubu buzima nta kintu na kimwe ugira ku isi uvuga uti ubu nibwo butunzi ntunze? Hari abantu baba bafite amasambu, abandi bafite
amadiporome, abandi bafite amazu, wowe nta kintu na kimwe ugira ku nta isi. kintu na kimwe ngira navuga ko nanjye mfite, usibye abana gusa nta kindi mfite. Umuntu ashatse kugufasha ugira telefone yagushyiriraho ubufasha, ese yanditse kuri inde kugira ngo wagufasha amenye uwafashije? Yanditse kuri mama. Ngaho tubwire telefone yawe ako kanya. 07 10 22 95 9. Ngereye dusubiriramo. 07 10 22 95 9. Iyo niyo nimero yawe. Ubu se byibuze umuntu aramutse ni iki kintu yagufasha? Uvuze ngo waguha amafaranga wacuruza, bumva ari nk'amafaranga angahe? Amwe abantu bita make ariko wowe wakoresha akakugira akamaro. Niyo yaba 150 nayakoresha. Ubu waguha nk'ibihumbi 150 wagira icyo ukora? Nagira icyo nkora, najya mu isoko niyo nacuruza imbuto, niyo wacuruza imyenda cyangwa imyenda, nkabasha kurera abandi barumuna banjye cyangwa se nanjye nkarera abana banjye, kuko aba ni abana banjye. Ariko n'abo barumuna bawe uraza kubatwereka, wareraga mutwereka n'aho muba. Yes, hanyuma rero bakunzi ba Legacy, uyu mukobwa nk'uko mubyumviye arababaje, afite inkuru y'ubuzima itoroshye, afite inkuru y'ubuzima itamuha icyizere cy'ejo hazaza. Arashaka gukora ariko ntacyo gukora afite, arashaka gucuruza nta gishoro afite, ashaka guhindura imibereho ariko ntari kubona inzira. Nyamara wowe uri kutureba ushobora kuba inzira, njye uri kundeba ashobora kuba inzira, n'uriya wundi uri hirya ashobora kuba inzira. Igisabwa rero nta kintu ni ukugira umutima ufasha, ni ukugira umutima utekereza ku bandi. Bya bindi ufite bishobora gutuma hari mugenzi wawe wava mu buzima arimo, wava mu cyiciro arimo, ukagerageza nawe ukamufata akaboko ukamuzamura, kuko hari abantu bari hasi bakeneye akantu gato cyane ko kubafata akaboko ukabazamura gato nabo bakizamura. Urugero n'uyu mwana w'umukobwa afite ibibazo byinshi, afite ibibazo bishobora no kuzakurikirana ba bandi yabyaye, kuko natabona ubushobozi bwo kwishyurira amashuri, natabona ubushobozi bwo kubarera, nabo birarangira bakuriye mu buzima nk'ubwo yakuriyemo, kuko nawe mwumvise ko yabugezemo kubera nta babyeyi yari afite. Umubyeyi we umwe yari yarapfuye, undi yari ari mu bitaro, atangira inshingano zo kurera barumuna be, nyamara nawe ari uwo kurerwa. Bituma ubuzima bwe bumuhindukirana, bumwinjiza muri ibi ngibi arimo uyu munsi. Ubufasha rero wakwifuza kumufasha, nimero yazifuze, nimero turaza kuzishyiraho hasi ku kiganiro, mumufashe kugira ngo ejo n'ejo bundi azavemo umuntu w'ingirakamaro ku muryango we ndetse no ku gihugu cye.